Yohani Bosco Rutikanga nkaba nshinzwe ibikorwa by'amatora muri zone ya Nyarugenge na Kicukiro. Ubu dufite amasite abiri, hari site yaha muri Nyarugenge na site ya Kicukiro. Muri Nyarugenge hari abantu 47 bangana n'utugari, kuko Nyarugenge ifite utugari 47, Kicukiro naho hakaba hari abantu 41, kuko twagiye duhugura umuntu umwe mu kagari, ni ukuvuga uyobora site y'ako kagari. Mu by'ukuri rero nk'uko ubusanze hano turimo kubahugura, cyane cyane ikintu turagira ngo turimo gutegura amatora, kandi usibye no gutegura amatora ya 2013 y'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite, mu by'ukuri duhozaho ni amahugurwa ahoraho, ni ukugira ngo aba turimo guhugura bamenye ibyo bashinzwe, bamenye ibyo bakora, ni ukuvuga ngo tuzagere ku munsi w'amatora koko bumva inshingano zabo z'abayobora amatora kuri site. Ikindi nanone tugomba kumenya ni ukuvuga ngo ni zimwe mu ngingo mu itegeko iteka no mu mabwiriza bigenga amatora y'abagize Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite. Mu by'ukuri ni ukugira ngo kuko si ubwa mbere tubahuguye, tuzongera dukomeze, tuzahugura n'abandi, ariko cyane cyane aba no kugira ngo bumve inshingano zabo nk'abayobozi b'amasite bakuriye izo site z'itora. Erega ubutumwa ni nk'ubw'abanyarwanda bose, ni ukuvuga ngo abubona ni abakorerabushake, ni ukuvuga ngo iki gihugu kugira ngo gitere imbere nuko abantu bose bashyira hamwe. Kugira ngo amatora yacu rero agende neza, ni ukuvuga ngo ugomba kwigira icyizere cy'ibyo ugomba gukora. Aba rero ubutumwa turimo kubabwira, turabasaba ngo bagire bumve neza inshingano zabo, bumve ibyo bakora, kuko ejo nibakora neza igihugu kizabonwa neza kandi igihugu kizatera imbere. Ni ukuvuga ngo nibakore ibyo bashinzwe nk'uko tubibasaba. Ikindi nanone bajye bumva ko bagomba kugira ikintu cya patriotisme, gukunda igihugu bakanabikundisha n'abandi babana. Ni ukuvuga ngo abangaba ni intore, ni umusemburo w'abandi baturage, ni ukuvuga ngo bari mu bandi baturage, ni ukugira ngo bagende bigisha Abanyarwanda gukundana, kubana, gukorera hamwe, gushyira hamwe kugira ngo bateze imbere igihugu cyacu. Ni ukuvuga ngo cyane cyane nk'abakozi nk'abakorerabushake b'amatora, kugira ngo bumve neza inshingano igihugu kibasaba cyo kugira ngo bajye bayobora amatora naho bari, babe umusemburo mwiza kandi babe intore, intore itaganya, intore ishaka ibisubizo. Ikindi nacyo tugira ngo tubabwiye ni ukuvuga ngo nibo ba responsable b'icyo gikorwa. Niba ayobora site y'itora icyo gihe agomba kumva ko Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ariyo yamushyizeho, ari nayo agomba guha ripoti, agomba gukorana nayo, yego hagize ibibazo by'umutekano n'icyo agomba kubimenyesha, ariko agomba kumva ko nta wundi muntu ugomba kuza ngo amwivangire mu gikorwa cye. Agomba mbese kwigirira icyizere, kugira over confidence, akumva ko icyo cyizere agomba kugikorera, agomba kuyobora na umucyo, kandi akaba customer care. Ni nacyo turimo kubabwira, umuntu akaza gutora azi uko agiye gutora neza, afite umuntu umwakira. Murakoze. Njyewe nitwa Karagirwa Fabiola, natangiranye na Komisiyo y'Amatora guhera muri 2003, nkaba nkuriye site yitwa Runzenze mu Murenge wa Mageragere. Urebye ibibazo biba ari byinshi, ariko tubasha kubikemura. Nko ku munsi w'itora nyirizina ariho mumbajije ibibazo dukunda guhura nabyo, urebye n'amasaha abaturage kubahiriza amasaha yo kugerera igihe kuri site, ariko baraza igikorwa kigakorwa, ibindi bibazo bigenda bikemuka, nta bibazo by'ingutu dukunda guhura nabyo kuri site yacu. Burya amasite agira umwihariko, ni ukuvuga ngo njye ndi nkuriye site iri mu cyaro. Mu cyaro ibibazo bahura nabyo si byo mu mujyi bahura nabyo, ariko aho nkuriye ibibazo twahuraga nabyo ni nk'ibyo by'amasaha ya mbega gutangira kare tukanasoza vuba, ariko birakemuka. Twebwe kwivanga mu nshingano baraza, ariko nk'umuntu ukuriye site uba ufite ubunararibonye, ni ukuvuga ngo tuba dufite amategeko tugenderaho, amahame, kandi twifitiye n'icyizere. Abo bantu bashaka kwivanga rero mu mikorere yacu, twebwe tubabwira uko dukora, tukababwira n'icyo dushinzwe, ntabwo twebwe bakunda kwivanga mu mikorere yacu. Kugira ngo igikorwa cyacu kigende neza, icyo nasaba ni ugushishikariza abaturage, abaturarwanda kwikosoza kuri site y'itora mu gihe baje mbega zaje mu midugudu kwa. Ni ukuvuga ngo ubu igikorwa cya mbere twarakosoye liste z'itora, ariko barateganya ko zizagaruka. Icyo nabashishikarizaga rero nk'abaturage ni ukwitabira kwikosoza kuri liste z'itora,
kugira ngo igikorwa cyacu cy'amatora kizagende neza. Nitwa Kabare Nkusi Revoka, ndumuza bikorwa ibikorwa by'amatora mu mujyi wa Kigali. Nkuko komisiyo y'igihugu y'amatora ifite mu nshingano zayo guhugura ibyiciro by'abanyarwanda bitandukanye ku burere mboneragihugu, kuri demokarasi n'imiyoborere myiza, ni muri urwo rwego kuko tubizi ngo ujya gutera uburezi bw'ibanza, komisiyo y'igihugu y'amatora iri guhugura abashinzwe abayobora amasite y'amatora kugira ngo basubire mu nshingano zabo za buri munsi, bongere bibukiranye inshingano zabo, bibukiranye amatora, amategeko agenga amatora n'amabwiriza, kugira ngo barusheho kongera ubumenyi bwabo, babe ba professionnel mu mirimo bakora, noneho imirimo yabo bajye bayikora bayijujurukiwe, babe ba professionnel nyine nta kibatega, kugira ngo cyane cyane barebe aho bagenda bahura n'intege nke cyangwa n'ibibazo, abantu bigire hamwe ukuntu bashobora kubikemura. Cyane cyane nuko ibibazo bagenda bagaragaza nuko usanga hari nk'inzego nyinshi ziba zishaka kwinjira mu mirimo yabo ya buri munsi, zibabaza ngo amatora aragenda ate, bigeze hehe, cyangwa se n'abahagarariye abakandida, hakaba bamwe bashaka kubabaza ngo amatora ageze he, hamaze gutora abantu bangahe, hasigaye inabaye batari batora, kandi ibyo ngibyo batabyemerewe nk'indorerezi babemewe kureba uko amatora agenda, bagategereza ko igihe cyo kubarura amajwi kigera, buri muntu akajya akurikirana ayo umukandida we yabonye. Rero ugasanga hari nk'abashaka kubasaba raporo, kandi ushinzwe ibiro uyobora amatora ntabwo aha raporo indorerezi cyangwa se undi muntu, hari inzego zimuyobora abakwiriye guha raporo abaturage. Rero kimwe n'abo bantu bakwiriye kuza bakareba ko amategeko yubahirizwa n'amabwiriza agenga amatora, bagakurikirana kugeza igihe amatora arangiriye, nuko babarura amajwi bakaba bari mu cyumba nk'abandi, bagakurikirana uko amajwi abarura, umuntu akamenya umukandida we ayo yabonye, noneho akazareba imba yahurije hamwe ayo yabonye. Ariko ataje kubaza ngo uyu yabonye ngaho, uyu yabonye ngaho, ko afite inshingano zo kubara aho ngaho, nawe agakurikirana byose uko imirimo igenda.